Mu mwaka w'igihumbi 1946 ku itariki ya 27 Ukwakira, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yatuye u Rwanda Kristo umwami w'abantu bose n'amahanga yose. Byabereye mu Kiliziya y'i Nyanza. Umuhango wo gutura igihugu cy'u Rwanda Kristo umwami wabaye mu kwezi k'Ukwakira mu 1946, wabaye iminsi 3 yikurikiranya kuva ku ya 26, 27 kugeza ku ya 28 z'uko kwezi, ubera i Nyanza ahazwi ubu nko muri Kristo Roi. Bivugwa ko ibyo birori byo gutura u Rwanda Kristo umwami byizihijwe mu buryo bukomeye kandi bunogeye buri wese, bikaba byari byitabiriwe n'abanyacyubahiro batandukanye barimo Musenyeri Léon Paul Classe, Pierre Rickman, umwami Mutara Rudahigwa n'umugabekazi Nyiramavugo Kankazi. Byamaze iminsi 3 byose bibera i Nyanza, ariko ibirori nyirizina byabaye ku cyumweru cyo kuwa 27 Ukwakira 1946, bikaba ngo byari ibirori bikomeye kandi abaturage bari babukereye ndetse n'abanyamahanga benshi bari bahari. Habaye igitambo cya misa, nuko misa ihumuje, umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yigiye imbere hafi ya altari maze arapfukama avuga isengesho ryo gutura u Rwanda Kristo umwami agira ati: Nyagasani mwami w'abantu bose n'uw'imiryango yose, wowe hamwe n'umubyeyi wawe Bikira Mariya, umugabekazi w'ijuru n'isi, njyewe Mutara Karoli Léon Petero Rudahigwa, ndapfukamye ngo nemeze ko ari mwe bagenga b'inteko b'u Rwanda, mukagomba no kutubera umuzi ushingiweho n'ubutegetsi bwarwo n'ingoma yarwo. Nyagasani Kristo umwami, ni wowe warwiremeye, uruha abategetsi bo kurugenga mu izina ryawe, ugumya kurugwiza, uruyobora ku ngoma nyinshi tutarakumenya. Igihe wabirindirije ubonye kigeze, uruha kongeramo ingoma yawe, uruzanamo intumwa zawe zo kurugwizamo urumuri rw'amahame abeshaho iteka, urwoherezamo kandi nabo kururera ngo barwigisha ubutegetsi, barutoza amajyambere y'ibyiza bikiza byose hano munsi. Natwe abanyarwanda twese twemeje ku mugaragaro ko tukuyobotse, ukaba uri umwami wacu, twakiranye icyubahiro amahame abeshaho y'ubwami bwawe. Mwimanyi, nguhaye igihugu cyanjye cyose, abo tuva indimwe nanje ubwanjye, abagabo barutuyemo, ubahe umutima w'ubudacogora mu ishyaka barurwanira ryo kurushyira imbere no kurukomezamo amahoro wazanye isi yose, ubavanemo imico ya kera yo kugirirana nabi no guhuguzanya no kubeshyana no kwiba no kwambura n'izindi ngeso mbi zose zidahuje n'ubuvandimwe wifuza kubona bwirambuye mu ngoma yawe. Ubagwizemo inema zibamurikira, zibajijura, zibavanamo ubunebwe n'ingeso mbi zose za gipagani zirenga itegeko ryo gusenga wowe wenyine Mungu waremye byose. Abagore ubahe umutima w'ubudahinyuka, barubere mu nteko barutegeye urugori, barere neza abana waduhereye kurugwiza, barema imitima yabo, bashyiremo icyubahiro cyawe n'urukundo rw'ingoma yawe n'urw'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Ingorero zarwo zose uzikomezemo amahoro, abashyamiranye bahuza imitima babe nk'umubiri umwe nk'uko nawe umeranye na Kiliziya yawe. Abatware ubahe kurutegekana ubutabera, barutsindemo uburengane n'imigenzo mibi yindi yose inyuranye n'ubutungane watwigishije, ubwabo ubakomezemo umwete wo kwirinda ingeso mbi za gipagane zo kwangana no kwiremamo ibice by'inzangano byatuma urukundo utwifuzamo rudashinga imizi mu gihugu cyawe. Ubatsindire guhendana ubwenge no guhemukirana mu nama bajya zo kugutunganyiriza u Rwanda wabaragije, ubarinde kurenga ku masezerano yo kwica umugenzo mwiza w'ubunyangamugayo, ubahe guca imanza zinyuranye
no kutagira uwo barenganya ngo barengere uwo bikundiye, ubatsindire urwangano, inzika no kugira uwo bayirwara mu ngabo zabo, ubahe kwirinda kugira uwo bagambanira cyangwa ubagambanaho byo kurenganya umuntu n'umwe mu Rwanda rwawe, ubavanemo rero imigenzo yose ya gipagani inyuranye n'ubutegetsi bw'ingoma yawe. Intumwa zawe zazanywe no kutwigisha amahame y'ibibeshaho iteka, n'abazanywe no kuyobora inzira y'ibyerekeye amajyambere, natwe bene igihugu twese dushyire hamwe dutunganye imirimo yacu dushyizeho umwete, ari wowe tuyikorera n'amahanga yose uko angana, tugusingize mu ruhame tugira tuti: Kristo umwami n'umubyeyi we Bikira Mariya baragahorana ibumbye byose, ubu ngubu ingoma n'iteka ryose. Amina. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ni muntu ki? Intwari y'Imena Mutara wa gatatu Rudahigwa yavukiye i Nyanza mu mwaka w'1911. Ni umwana w'imfura wa Yuhi wa gatanu Musinga, wabaye umwami w'u Rwanda kuva mu mwaka w'1896 kugeza mu 1931. Nyina ni Kankazi wa Mbanzabigwi wa Rwakagara. Uretse Rudahigwa nta wundi mwana nyina Kankazi yabyaye. Rudahigwa yimitswe ku ya 16 Ugushyingo 1931, afata izina ry'ubwami rya Mutara wa gatatu Rudahigwa. Imihango yo kumwimika yabereye i Nyanza iyobowe na Musenyeri Classe. Umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yashatse ubugira kabiri, ubwa mbere hari ku itariki ya 15 Ukwakira 1933, arongora Nyiramakomari mwene Kamugungu wo kwa Kimenyi Getura, umwami w'Igisaka. Nyiramakomari yakuyemo inda ubugira kane cyangwa gatanu. Umwana Rudahigwa yabyaye akabaho n'uw'umukobwa Rudahigwa yise Gasibirege, abatijwe ahabwa izina rya Elizabeti. Gusa yaje gupfa yishwe n'indwara itunguranye mu 1937. Mutara wa gatatu Rudahigwa yaje gutandukana na Nyiramakomari mu 1941. Ku wa 13 Mutarama 1942 ashyingiranwa gikristo na Rosalia Gicanda wa Maritini Gatsinzi, ukomoka kwa Semugaza mwene Kigeri Ndabarasa. Musenyeri Classe niwe wabasezeranyije i Kabgayi. Rudahigwa yari umukristo kuko yabatijwe ku wa 17 Ukwakira 1943 i Kabgayi. Mutara wa gatatu Rudahigwa amaze kubatizwa yafashe amazina 3 ya gikristo ariyo Karoli, Lewo, Petero. Yagiye akora ibikorwa byinshi bitandukanye birimo ibyo guharanira no guteza imbere imibereho y'Abanyarwanda n'ubwenge bw'u Rwanda. Yaranzwe no kurwanya akarengane mu butabera, yitaye cyane ku bujijuke bw'Abanyarwanda, asaba abazungu gushinga amashuri yigisha Abanyarwanda. Iby'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze ni byinshi cyane mu ngeri zose z'ubuzima bw'igihugu, gusa hari igikorwa gikomeye koze ari cyo gutura igihugu cyacu u Rwanda Kristo umwami. Mutara wa gatatu Rudahigwa yatanze ku itariki ya 25 Nyakanga 1959 i Burundi, aho yari yagiye kureba umuganga we wari usanzwe umuvura witwaga Julien Van Vinken. Inkuru y'urupfu rwe yamenyekanye mu Rwanda ku ya 26 Nyakanga 1959. Misa yo kumusezeraho yasomewe i Nyanza ku ya 28 Nyakanga, iyoborwa na Musenyeri Andrea Perodin. Ihumuje, Musenyeri Bigira umwami niwe wamusimbuye mu mihango yakurikiyeho. Yamaze imyaka 28 ku ngoma, yimye imyaka 20. Mwabiteguriwe kandi mubigezwaho na André Holland TV Rwanda. Byakuye mu gitabo cya Musenyeri Kizito Bahuje Imihigo cyitwa Mutara wa gatatu Rudahigwa,
uwatuye u Rwanda Kristo Umwami cyo muri 2013. Hifashishijwe inyandiko zitandukanye ziboneka mu buryo bw'ikoranabuhanga zivuga umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa atura u Rwanda Kristo Umwami w'abantu bose n'amahanga yose. Mugira amahoro.